Se man, buriya haraguru hariya hariho umwana ejo bundi, uri kumva, yaragiye ama ibiryo, uri kumva, ariko kubera ko hari udukuru namwumvagaho, ndaceceka, uri kumva, ndavuga ati biriya biryo ntago nabirya. Bajyaga bavuga ngo nyina ni umurozi, uri kumva. Mwezi si yiganye na nyoko? Yiganye nani se man? Ibyo ni ibintu byo kuvuga. Ahubwo wowe tugende, nabima ndapfa kubirya, wenda ndebe ko ndapfa uyu munsi. Ni umva, tugende, haguruka tugende. Tugende. Naho mwa tugende, uri kumva, biriya byo ndabirya, umva. Shana bariyo mwa. Gusa ndagenda amahoro mwa. Ariko urabizi n'ubundi nta nasubira igihe, ariko nawe wavamo ibiryo byiza. Niyo ushaka kubona. Ako se mwa, wowe unkubitiye iki wowe? Oya, unkubitiye. Ibyo nkora Umuntu araba si yibereye mu gakiza, Ibyo nkora wowe ukaza ibiki ibiki wa mbwa, ibiki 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 ako?